Yesu ashimwe bene data mfite z'umusaraba bo dusangiye kwizera. Turacyaganira kuri cya gice cya gatanu cyo muri Mariko. Duherukana rero ingurube zigiye mu nyanja zifite agaciro kenshi. Ariko reka turebe ku mirongo cumi na kane uko abungeri bazo bitwaye. Abungeri bazo barahunga babibwira abo mu midugudu n'abo mu ngo baza kureba uko bibaye. Bageze aho Yesu ari basanga wari utewe n'ingabo z'abadayimoni yicaye yambaye afite ubwenge nk'abandi baratinya. Imana ishimwe cyane. Ababonye ibyabaye kuri uwo muntu n'ingurube babitekerereza, abandi baherako baramwinginga ngo ave mu gihugu cyabo. Nyine nawe reba ugumenya impamvu abantu banga abantu b'Imana. Buriya reka mbabwire ubyumve neza, ukwiye kugira agakiza gatuma ubangamira abanyabyaha. Urabona ko iryo jwi rivuze ngo kuba uyu muntu yakize ari muzima ntacyo bitubwiye, ahubwo wowe va hano ugende. Cyakora icyo bagomba gukora ahubwo bagombaga gukora iki? Bagombaga guhamagara n'abandi barwaye bati Yesu ageze aha, ahubwo bahisemo kumwirukana. Ubonye impamvu abanyabyaha badakeneye na rimwe ibyo babwira ngo byo kuba kwabuze inyungu zabo. Mu by'ukuri baravuze bati uyu muntu ufite ingurube zingana gutya, arangije aravuga ati izi ngurube ibihumbi bibiri zirohamye mu nyanja zari umutungo ukomeye. Nubwo Yesu akije umuntu ariko ingurube ziruta uyu muntu. Nuko isi ibona umuntu, nuko isi ibona abantu bameze, abantu bareba ubutunzi materiyeri, ntibibuke abafashwe na dayimoni. Reka rero ngusabe ufite umusaraba, nyemerera ubitekerezeho. Mu by'ukuri urabona ukuntu umuntu w'Imana ahenda. Ubonye ko uyu muntu wari urwaye ata agaciro kanini. Urabona ukuntu Yesu yemeye ko izo ngurube zigura miliyoni hafi 20 zirohama mu nyanja. Ngaho agaciro Yesu akubonana. Icyo nshaka kuvuga kuri ibi ngibi rero ni uko ngo baramwirukanye. Bamwirukaniye iki? Yesu bamwirukaniye iki? Nawe tekereza. Ahubwo ndekereza ko babonye uwo muntu yakize ari muzima, bagombaga kuvuga bati tugize umugisha, ukize indwara ni hano, kuko simpamya ko abadayimoni bari barafashe uyu wenyine, hari n'abandi. Ariko twasomye wa Bibiliya, reka nkwibutse kano kantu. Waba wibuka umunsi Robeni na Gadi, Abarobeni ni umwana mukuru wa Yakobo, Gadi nawe ni umwana agashya kamwe k'umuryango wa Gadi nawo kwa Manase, bageze mu iki gihugu ubonye cy'Amagadareni cyo hakurya y'inyanja, hakurya ya Yorodani. Aha ngaha Yesu yambutse ajya kwirukana y'abadayimoni. Waba wari uzi ko ari hahandi abana ba Yakobo bavuze ngo ntabwo bajya i Kanani ngo bajya gutura muri iki gihugu. Ubonye ko bari bahabonye ngo imitungo myinshi kandi nta masezerano ahari, ubonye ko byarangiye ari ingurube zihari. Kabwibutse nubona umwanya wo gusoma igitabo cyo kubara uzabona ko ariko byagenze. Bari baranze kujya i Kanani kuko bari bavuze ngo babonye ubutunzi bwinshi mu gihugu cyo hakurya y'inyanja, hakurya ya Yorodani. Ntibazajya i Kanani ngo bagiye guturayo bajye ngo izo nka batungwe nazo, ntibajya mu masezerano kubera kureba kubigaragara. Akubonye ko za nka zaje gushira, urwuri rurashira, hasigara izo ngurube, nazo urabona ko zari zuzuye abadayimoni. Icyo amaze kubona ni iki? Abantu b'Imana bakwiye kumenya uburyo ki Yesu abaha agaciro. Hari igihe tureba umuntu ufite ibintu bigaragara ntitubabazwe n'ubugingo bwe, ariko urabona ko Yesu yari azi ubugingo bw'uyu muntu ko buhenda. Aravuga ati niyo zaruhama ari miliyoni 220 ntacyo bivuze, ariko umuntu abe muzima. Urabona rero ko birangiye abaye muzima yicaye aguwe neza, ngo basanga ararya aranywa arambaye afite ubwenge. Noneho wibaze ari umuryango w'aba bantu, hari abangaba bene ingurube hakaba na bene umuntu.
urabona ko bene ingurube babajwe niho kuvuga ngo uyu muntu yakomeza kuba gutya ingurube zacu zikabaho babwira Yesu ngo tuvire hano ugende reba rero niyo mpamvu uzabona burokore babirukana kubera ko inyungu babona ku burokore hamwe na hamwe hamwe batazishaka akoze ujye umenya ko na Yesu bamwirukanye umenye ko ibikubaho byabaye no ku mwami wawe Imana iguhe umugisha karemani kugira ubuzima.